Ndabasuhuje cyane. Ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nkuko bisanzwe rero mbanje kubashimira by'umwihariko cyane kandi mbikuye ku mutima. Muri abantu b'ingenzi, muri umuryango nungutse, ni ukuri ndabashimira cyane. Wowe mushyashya kuri Channel ya Birakoreka, ikaze cyane. Tugiye gukora umwitozo rero uyu munsi. Nshuti yanjye, ngiye gukora ku buryo ubuzima bwawe buhinduka uhereye none n'igihe uzaba ugihumeka kuba bazima. Tugiye kubigenza gute rero? Tugiye gufata ikintu icyo ari cyo cyose twanga mu buzima bwacu. Cya kindi kitubangamira bya bindi biduteza impagarara bya bindi biza mu buzima bwacu bukangirika bugasenyuka. Turabigenza gute rero? Ushobora kuba ari ubukene, ukavuga uti nanze ubukene, sinshaka ubukene. Ushobora kuba ari ubushomeri, ushobora kuba ari gusenyuka ku rugo rwawe, ushobora kuba ari kutabona urubyaro, ibyo nabyo byanga ubisengere mu kubyanga. Imana izagenda ikora ibitangaza. Bya bindi byose ubona bitari kugenda, bya bindi ubona biri kubangamira ubuzima bwawe, noneho ufata urupapuro n'ikaramu itukura. Nshuti yanjye, kora iki kintu. Kandi sinzi kwizera kwa uko kungana wo nkurikiranye, ariko rimwe na rimwe ibintu twiyaturiraho nibyo bitubaho. Umva, wandike bya bindi bikubangamiye byose, ufata agapapuro n'ikaramu itukura. Uhere ku cyambere, uvuge uti nanze iki ngiki. Umva avuga ngo sinkishaka, sinkishaka. Kandi wumve ko kubivuza ufite ahantu bikuye. Ubivuge wumva bivuye kure rwose. Uvuge ibyo ushaka byose wabyanditse ku gapapuro kawe n'ikaramu itukura. Nurangiza ukazinge, nshuti yanjye, ugatwike, witandukanye na bya bindi byose. Bya bindi byose nyine biri mu buzima bwawe. Hari abantu babatwa n'ibintu bitandukanye kandi ukumva nubwo babaswe nabyo birakubabaje. Gerageza ubyange, gerageza uvuge uti simbishaka. Ukongeze ka gapapuro kawe, ugatwike, gashire kose, please. Nurangiza kugatwika, ufate urundi rupapuro, noneho wandikeho ibyo ushaka. Uhere ku cyambere, uvuge uti ndashaka iki, ndashaka niki, ndashaka ko ubuzima bwanjye bumera gutya, ndashaka ko ibi byinjira mu buzima bwanjye. Uvuge uti ndashaka zawe zose, sinzi ibyo ushaka, sinzi ibyifuzo byawe. Nurangiza rero kuri ka gapapuro uri kwandikishaho ikaramu y'ubururu. Uzi ikintu tugiye gukora? Tugiye guhamagara ibyo dushaka. Turabihamagara gute rero? Urasenga. Sinzi, hari abantu bajya bambwira ngo ntibikora, ubundi mubikora gute? Kwizera kwanyu kugarukiraho ubundi. Nurangiza ubisengere uko wumva ushaka. Sinzi uko usenga, sinzi n'imbaraga ufite mu gusenga. Bya bindi byose ushaka ko biza mu buzima bwawe, ka gapapuro ugashyire mu musego wawe, aho uzajya ujya kuryama ukabisengera, wabyuka ukabisengera. Kandi nanone ubigiremo uruhare. Niba wanze ubukene, ushakisha akazi ugakore, kandi unizigamire, kuko iyo utizigamira ubukene bugomeza kukwendereza no kugusatira. Hanyuma niba ari urwango wavuze ko wanze, gerageza wibibe mu mutima w'urukundo. Niba nta n'uwugira cyangwa se ufite ibyagukomereje bikeje bituma umutima wawe wumva ubabaye cyangwa ukumva wanze abantu, gerageza bya bindi byose wanze, ugire uruhare kugira ngo ugire ibyo ukosora. Bya bindi wavuze ko ukunda ntago biza bivuye mu kirere, biraza ari uruhare rwawe wabigizemo. Hanyuma usengere bya bindi byose, uko ugiye kuryama usengere bya bindi, uko ubyutse usengere bya bindi. Igihe kizagera wumve warakorobye bya bindi byose utashakaga mu buzima bwawe, ahubwo mu buzima bwawe hasigaye hari bya bindi washatse. Ibi ni ibintu bikora, ibi ni sinzi wowe ibyo wiyaturiraho, simbizi. Ariko tumenye ngo icyo wiyaturiyeho byanze bikunze nicyo kikubaho. Niba uhora urira ngo ubukene nubwo nyine buzakokama. Nimba uhorana urwango, ishyari muri wowe, umujinya n'umushiha, kumva ko ari byo bizaguma muri wowe, bizakugumamo. Ariko umunsi wabyanze ukabaho ubuzima bunezerewe butuje, niho uzamenya ko kwiyaturiraho ikintu bigira umumaro kandi ibyo wiyaturiyeho bikubaho.
kubaho. Mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho, kanda subscribe, like na comment, sharing no kubandi. Imana ibarinde.